cyubahiro ni icyayo ndakomeza toute la famille ndasengera toute la famille Sandrine abavandimwe bose ababyeyi akemera agashyira ubuzima bwe mu kaga nta n'ikibazo afite ariko kugira ngo atange ibyishimo kundi muntu udafite ibyishimo icyo kintu umutima wanjye urakizirikana cyane ni urubuto imana yari yarabibye mu muryango wacu urubuto rurakura kandi rwera imbuto pe umwana yeze imbuto z'urukundo umwana yeze imbuto z'ubugwaneza telefone yanjye urebyemo apele z'uwo munsi apele ya janti niyo yabaye ya nyuma nyuma y'iyo apele narasenze mpita nsinzira kugeza mu gitondo nibwo nazindukiye ku nkuru mbi dore ko inkuru mbi izinduka ibintu byatubayeho na gahinda kumbura janti muri iyi circonstance mu gihe twari tugeze igihe cyo kwicara natwe twicare tumutaramire tumushimire tumushyire hari imbere nawe yicare mu bandi bagabo bakuze twicare tumuhe icyubahiro ariko akaba aragiye Et nous, en fait, notre famille, l'histoire est juste. Gentil, gende, rattaché, trois gukundaga, le musaza wanjye nakundaga cyane, kandi byinshi bankoreye narabibonye, umutima wanjye urababaye cyane. Hari ukuntu iyo mwabaga muri kuganira, hari umuntu wihutiraga kugushakira igisubizo no kukunganira, akabanza kumva ikibazo, akihutira no kukubonera igisubizo. Janti ngira ngo mu muryango wacu yabaye umuntu udasanzwe pasarima no ku muryango wacu no mu muryango mugari nta muntu wavuga ngo yari inshuti yandi ninde batari inshuti izina ryatubereye umuntu mu banyarwanda bavuga ngo izina ni ry'umuntu Janti yari definisiyo y'uwo mugani ntabwo ngiye mvuga ko Janti yapfuye yari imutse yavuye hanga yagiye ahandi Imana yaramwisubije Imana yari yamuduhaye burya ku isi twese turabagenzi tuzi ko burya Imana iraturema ikadushyira kuri iyi si ikaba idufite iduhaye ubutumwa ubutumwa rero bwa buguhaye ukaburangiza urataha ukajya gutanga raporo yaguhamagara ati nubwo ubutumwa burangije garuka iwanjye uzumpe raporo na janti niko byagenze haracyari izina buri muntu atinya kumva mu matwi ye urupfu nyuma nuko tutawumenya ususa n'iyindi icyo tumaze kumenya nuko bishyika n'umunsi w'umubabaro iyo wabuze uwawe bikaba gahinda iyo yambuwe ubuzima n'abatarabumuhaye Erickson Kabera ubundi yari muntu ki Janti yari umuntu wuzuye urukundo Janti yari umuntu wuzuye ibyishimo biragoye kuvuga ngo Janti ni muntu ki kuri njyewe umuntu twabanye igihe kinini ni umuvandimwe ni urukundo ni ibyishimo yari amaboko najya nkunda kumubwira ngo ni support system kandi rwose ndashimira Imana ko byibura nagize umugisha wo kubimubwira kiriho ntari kubivuga nk'amateka gusa Janti yari umuntu ukunda umurimo Janti agakunda umuryango cyane yangwaga n'urukundo agakunda umuryango agakunda inshuti akazikunda akaba yanazita
gutangira ntabwo janti yumva ngo wagize event naho yari muri Canada hano mu Rwanda ntabwo umuntu yavuga ati uzabura inkunga ya janti kandi bamumenyesheje janti yari umuntu uzi kurwana kuri bene wabo hari abantu benshi bagiye muri Canada ahubwo ati iyo ntagira janti ntabwo mba naragikuye ahubwo ati janti niwe wamfashije janti niwe wamvugiye janti niwe wanyobuye janti niwe wanshakiye akazi janti niwe wancumbikiye janti niwe wagize gutya janti yafashije abantu benshi ku mutima yari janti ku mubiri ari janti ariko mu bitekerezo byiwe yararenze afite gentillesse navuga ngo iri extra yakundaga abantu azi gukeyaringa umuntu wese akugeraho akagusekera akakwishimira janti rero maze imyaka 21 muri uyu muryango nahamusanze ari umwana mwiza ari umwana uzi kwakira abantu ari umwana ufite urugwiro navuga kuko ari mu bana banyakiriye cyane kandi nkabona ari interesse kumenya Janti akagaragara iteka ryose yishimye mu by'ukuri izina ryiwe ryahuraga n'imico ye Janti aho yageraga hose habaga harangwa n'urukundo habaga harangwa no kwizihirwa kuko muri we yewe imyaka yose maze muri uyu muryango sinigeze mbona Janti ababaye sinigeze mubona arakaye haba nubwo mwagiraga nk'ako mukoroganaho ariko ntacyo byabaga bimutwaye ntiwamenyaga ngo yarakaye cyangwa ntiyarakaye ubuzima bwagumaga ari bwa bundi Janti ku muntu wese umuzi arabizi ko hano Janti yabaga ari umunezero hano se yabaga ari kumwe bose yari inshuti ya bose baba bari abakomeye baba boroheje wari wese yari inshuti ya Janti Janti yari urukundo en personne ni wa muntu ukunda akanabigaragaza ni wa muntu witaga ku bantu njya nibuka ndi muri ufite 15-16 ans Sandrine tukibana ariye twavuganaga akaba ari wa wundi ushaka kumenya etape umuntu agezeho ufite umu boyfriend turashaka kumumenya ninde utazajya kugwa mu bantu babi si we wenyine nabo bavukana bose niko bameze na Parfait na Steve n'umwihariko wabo urukundo ariko Janti sinzi uko nabivuga akampamagara ndi muri fiancaye akambaza bimeze bite umuhungu ni wahe amenye uko ari uw'icyangugu noneho afite isano ry'icyangugu yari abyishimiye cyane yari umuntu ukunda abantu ukunda abana surtout mbyara yarampamagaye akamaze umwana mwiza ate ntiyakunyuzuye ngo ninze Kigali nzaza kumufata mbese simfite ukuntu namuvuga yari afite umutima wa kimuntu Janti m'a appris à persévérer dans la vie et de toujours aimer son prochain il aimait tout le monde ni wakuzi atakuzi arawukundaga kandi yagufataga neza Tiriti Janti yakundaga Gary, Terry, Zach tout le monde so ma promesse en ce moment c'est dire à Gary, Terry and Zach we love you guys and we got you whenever you need to come down to Montreal If you ever feel like you want to talk to someone, you want, I don't know, be surrounded by your cousins, your brothers and sisters, you can just call us and we're gonna be there. We can drive, we can fly, we can do whatever you need. Gary, I know this is going to be, actually not even Gary, only all of you.
You guys are gonna be sad. You guys are gonna be angry. And it's okay. Just take the time that you need to feel every emotions. And just keep in mind that you have people. You have people that love you. And Janti yabaye ubuzima bwe bwose yitangira abantu ashyira imbere abandi kurusha uko yikunda yakunze abandi kurusha uko yikunda kandi ntekereza ko ari ikimana dusaba Yesu ibyo yadusabye kugira ngo dushyire imbere urukundo rw'abantu donc il a aimé plus le prochain que soi-même il a honoré beaucoup ses parents Janti yari umuntu w'imfura ku bantu bose Janti yakundaga abantu cyane Janti yarazi kwisanzura Janti yari inshuti yacu byacu cyane yahoranaga komplima uko akubonye akakubwira icyiza kubonyeho bikaguha imbaraga ukumva wongeye kuba umuntu kubera amagambo meza yagaragaje amagambo meza mu kanwa ke amagambo atanga ubuzima yarize nk'uko abandi bana biga agakundana n'abandi mu rugo wacu inshuti za Janti zahazaga nk'uko zije iwabo akagira ukuntu yitwara mu bantu bakuru akagira ukuntu yitwara mu bana bato akagira ukuntu yitwara mu nshuti ze ariko Janti yari Janti buri gihe Erickson yari umuntu mwiza kumwe yari umupatriot ukomeye yari umuntu wanga karengane umwana aho yarari ntarungu umwana yari afite umurava udasanzwe ubwitange budasanzwe kwitangira abantu ishyaka ry'abantu Janti ntacyo wamuntu umunganya yarakoraga yakumva umuntu ufite ikibazo Janti akagihindura iki akaruhuka ariko kirangije urwaye akaruhuka ariko yamenye ngo yakize byatunganye Janti yari afite imirimo idasanzwe mwaraganira gusanga ari umwana ufite intumbero ufite icyo agamije kandi azagiraho Janti yari afite avenir imbere ye Janti yaratezweho byinshi cyane yari urubyiruko kuba ari kuri barumuna be kuko ari imfura ya murumuna wanjye yari urugero kuri barumuna be yari urugero kuri babyara be yari urugero kuri bishwa be Janti c'était modèle byagora buri wese kuvuga kuri Janti mu minota ingana n'iyi gusa buri wese wabanye nawe afite ikintu amwibukaho memory mwibuka kira cyane nkiri umwana nkiba mu rugo iwacu kwa mama tukiba mu cyaro aza kudusura ari muri vakanse nifite gahunda y'urugendo ariko nararwiteguye akenda nari bwamba rirumva ntabwo kari gatunganyije neza mama aravuga ati oya Janti asanga niherere ahantu ndi kurira arampoza aranyinginga arantemberana angurira utuntu arongera aranezeza uko Janti yari azi gufata umuntu wese waba ubabaye waba wishimye yabaga afite ukuntu agutwara ndibuka ko ndafi gukora ubukwe bwanjye kwari mu gihe cya COVID ariko Janti yarampamagaye arantwerera byerekana ko yazirikanaga intambwe ngiye gutera Janti memoire mufiteho yavuye muri Canada aje mu bukwe bwacu ntabwo byarangiriye aho nyuma aza kumva yuko twagize umugisha wo kwibaruka arangije arenzaho ikintu gikomeye cyane cyo ku kutuzanira kado y'umwana nziza cyane yasigaye nka memoire
itazibagirana mu rugo. Buri gihe uko nyirebye numva ari ikintu kinkoze ku mutima cyane. Nibuka Fabiola arwaye, Janti agahaguruka agasiga urugo rwe, agasiga abana be, akajya kwicara kwa Papa Arno kugira ngo amufashe kwita kuri Mama Arno. Icyo kintu ku mutima wanjye cyanyeretse urukundo rudasanzwe rwamurangaga, ariko kinyerekana none gukunda umuryango yari yifitemo. Yari wa muntu wifuza kuko nta wababara, yari wa muntu wifuza ko nta wagira ikibazo ahari. Rimwe nageze kubwira nti mfite ikibazo cy'abanyeshuri, ariko nari nanarwo, nari nanarwaye. Jandi rwose yagiye mubwira, arambwira ati ateye ntakibari kibati, icyo ni ikibazo tugomba kwitaho cyane. Icyo gihe nibwo bwa mbere nanone nabonye umuntu yohereza amafaranga kuri mobile money y'amanyarwanda kandi ari muri Canada. Byarantangaje, nabaze kugira ngo ndetse n'abatubuze banduhugure cyangwa byageze bite. Tuzaganira, yari arambwira ati sawa, ikibazo ndagikemura. Uyu munsi iyo abantu bambajije ibintu nkunda, njya nkunda kuvuga nti nkunda kubyina, ariko mu by'ukuri umuntu wa mbere wantinyuye kubyina ndetse no kujya imbere y'abantu, ntekereza yuko ntari kumenya yuko nifitemo urwo rukundo rwo kubyina, yumva ntarabanye na Janti. Ni ikintu cyankoze ku mutima cyane. Si ukubyina gusa, ahubwo kubyina ni ikigaragarira abantu, ariko kwitinyuka, kukubwira ko ushoboye. Yari umuntu ukunda kumbwira ama opportunite menshi, kaneza uzi ibi n'ibi ushobora kubikora, gerageza, akanyohereza amalinki menshi. Ndibuka murumuna we Yves ashyingirwa ngirango ni mu 2017 mu kwezi kwa mbere, yaje gushyingirwa hano mu Rwanda ko mariage civile yari ikoreye iri, ariko ti mariage religieuse azayikorera hano mu Rwanda. Jean Tio gira avuga ati papa ntimuzagira undiye musi mutora ngenzi wa MC ubukwe bwa murumuna wanjye. Ni murumuna ariko ni umwana we mu by'ukuri, uko niwe wamwerereye, niwe wamukuye hano mu Rwanda amujyana muri Canada, yiga secondaire arayirangiza, yiga université arayirangiza, aranamushingira. Rero urumva ko mu by'ukuri Yves yari umwana wa Jean. Icyo gihe yashyingirwa aravuga ati papa ntihazagire umusindi mutora, ngiye nzayobora ubukwe bwa murumuna wanjye. Kubera ko hari harimo abantu b'abazungu n'abandi bantu batumva ikinyarwanda, inshuti zabo bari batumiye, Janti yayoboye ubukwe neza cyane, ayobora mu kinyarwanda cyiza, ayobora mu cyongereza cyiza, akavuga mu kinyarwanda, akavuga mu cyongereza, iyo n'abamvuga igifaransa akababwira, abantu bakavuga baturiye mwana rwose ni umuhanga. Ariko kandi nyuma y'ibyo akanabwira n'utuntu dusetsa, ugasanga ubukwe burashyushye, ugasanga yashyushye ubukwe, akamenya gutarama, akamenya kubyina, akabyina neza. Hari igihe yazaga ino cyangwa se nk'iyo twavugana kuri telefone tuvugana ibintu byo mu buzima busanzwe, kambwa atari kuvuga ibintu bijyanye n'akazi gusa, ubuzima bw'urabuvuga iki, wowe ubaho ubuzima ryari? Ugasanga ari umuntu kwereka ko ibintu bitari ugushakisha gusa, n'umuntu agomba kubaho, ugashakisha ariko ukanabaho. Yari kuri presidential dinner icyo gihe, ntabwo nari namenye ko yaje. Hanyuma duhura gutyo, afite gahunda ze n'ibyo agomba kujyamo, imodoka RAF 1Q yafunze abantu, RAF 1Q yafunze abantu. Ni aravuga ati cya kibazo wambajije cya gihe ubu ngubu nakiboneye igisubizo. Gutega amatwi no gukunda umuryango ni kimwe mu bintu ntazamwibagiraho. Mu kwezi kwa gatatu yaradusuye tutaramana nawe, turaganira, turasangira. Tugiye gutandukana aravuga ngo reka dufate ifoto y'urwibutso, ntabwo ari byiza ko abantu bahura nk'uko barangiza bagende gucyo nta n'urwibutso. Icyo gihe twarabyitabiriye nk'ibisanzwe iwacu, ntabwo bakunda amafoto, ariko twahise twicara
turifotoza numva ndishimye aragenda ntabwo nongeye kubona amahirwe yo kongera kuvugana nawe umwanya munini ngongera dusure ni urwibutso rukomeye nasigaranye ko iyo uhuye n'abantu mukaganira hagira ikintu usigira mugenzi wawe azakomeza kukwibukiraho Janti yarari ntarungu inseko ya Janti tuzayibuka igitaramo cya Janti tuzakibuka mwana wacu tuzakwibuka bitinde Imana yarakoze iramuduha turabana none yemeye ko agenda burya gupfa bibaho ariko urupfu nka ruriya rurashegesha inshuro nyinshi ku muntu nk'uyu udasanzwe agira urundi ruhande abantu baba batazi uyu ni Janti yewe wangije gutwara moto kandi ari umwana agenda mukuru rimwe rero aje nari mfite ipikipiki nini y'umweru ariko ntazi kuyitwara leta yari yayimpaye jantaje aje asanga naranyibonye niwe wangije kuyitwara bukeye rero aza kujya mu ishuri aje yazaga muri vakanse akaza kundeba asanga ya moto ndacyayifite rimwe rero mutwayeho twitura hasi mu bunyereri turagaragurika turanavunika yamenye gutwara imodoka afite imyaka 11 ntabwo bisanzwe mu banyarwanda ariko niko byagenze njya kumenya ko azi imodoka muri twaduko ryo twe yakoraga yafasha abantu bo muri quartier ku muhanda ari uwo twari dutuyeho n'ukurikiye muri quartier bose barunda mu modoka imodoka arayisohokana nagiye kubibona agarutse afite abana bagera nko kuri 10 na mu modoka ariko nkabona imodoka iri agaruka irinjira mu rupangu ariko shoferi wayo simubona ariko njye nibuka ko nibwo yaragitangira gukora rero hari ukuntu yajyaga aza atinze agasanga papa yatashe ubundi ngahita mbona ko nari kugenda anyomboka yinjira mu nzu yagera mu nzu agenda nkamurira mu cyumba nkamubaza Janti mbese kuki waje ufite ubwoba nuko nsanze papa yatashe Janti ari igihe twabaga turi nko muri vakanse akazinduka mu gitondo ko twabaga kwitaba i Butare akazinduka mu gitondo akambwira ngo ubureyo ndagiye ngo ngiye i Kigali ahantu numvishe ngo hitwa kuri Meridian mu Kigali ngo ndashaka kujya kuhareba none se ufite amafaranga ngo reka ndangwa si umunabo uko ngerayo kandi ari yibereye i Butare yaramanukaga akaza hariya kuri Majerwa hepfo hari bariyeri akagenda agahagarara hariya akaganira n'abasirikare bari bahari akababwiye ati ngo rero jyewe iwacu ni i Kigali mwamfasha mukambonera lift ningera i Kigali bisigaye hariya ndahamenye abapolisi abasirikare bari baraho ngaho kuri bariyeri bakamufasha bakamubonera lift bakareba imodoka ziciye bakazihagarika kugira ngo zitware Janti i Kigali ari saa 12 za mu gitondo akagenda ntihagera i Kigali ntumbaza ukuntu yagendaga ariko icyo nabonaga yaragendaga ndibuka rimwe yigeze kujya nk'ibyo nawe mbaye nk'urugero nka Meridian yigeze kujyayo aragenda yirirwayo sinzi ukuntu yageze Kacyiru agera Meridian agera no muri Meridian atwaramo isabune atwaramo na isume byanditseho Meridian sinzi agakapu yabishizemo arabisohokana araza aratega n'ubundi arataha saa 11 saa 12 yarageze mu rugo nimugoroba agiye kumenya ngo sinakubwiye se ko njya kujya Meridian ni heza cyane ngo nanahoze arangije nyereka n'isume yakuye cyane nyabirasekeje ariko hari igihe mbyibuka nyine nkavuga ngo explique d'exploration ye ikandenga birumvikana nk'umuntu wese wabaye inaha
agira amateka y'umwihariko yamuranze. Niho nagira ngo mbabwire aho inkomoko y'izina Jante. Afite nk'ibyumweru bibiri yarariraga cyane, jyewe na se akaturaza ku ijoro. Umuntu w'umubyeyi gifite ingufu nke, nageze aho nanjye ndananirwa, noneho muhere nijoro yareze cyane, muhereza se, nawe ugerageza kumwitaho, amushyira ku rutugu, noneho atangira kumubyinirira, akajya amubwira ngo sois quand même gentil mon fils, sois gentil mon fils, amutemberana mu cyumba naho ngaho izina ryavuye. Dans les moments difficiles, ni we wari kumwe natwe, ni we wampamagaraga, waduhamagaraga, ni we watuvugishaga akamenya ko twese tumeze neza mentalement, physiquement, twese niba wanze udafite force yo kuva mu gitanda, yarazaga akagutekera, akakomanga kuri chambre yawe, akaza akakubwira ko dinner is ready. Niwe waje kugumana natwe pendant une saison complète, pendant 3 mois. Papa dahari, ariko muri izo 3 mois ntabwo twari tumeze nabi, twari tumeze neza kwa kujonti. Yakoraga ibintu byose hashobora kugira ngo twibagirwe ko hari que on passe des moments difficiles. Ndibuka ukuntu yari muri ete ari turi kumwe, c'était très relax. Niwe wampaga imodoka nkagenda, akavuga go have fun, go turn off with everyone, genda ukore ibyo ushaka, nta kibazo, nta kintu bimutwaye, ashaka juste ko tuba tumeze neza. Mu myaka nk'itanu ishize najya kumusura, kenshi niho nabonaga ko koko umwana yubatse undi muryango. Usanga afite inshuti nyinshi, hari iz'Abanyarwanda, hari iz'Abanyamahanga, hari iz'Abanyafurika, hari iz'Abazungu. Aho tugeze hose akambwira atuye n'inshuti yanjye, uwa perezidansi atuye n'umubyeyi wanjye, akishima akanezerwa. Mbona koko Janti yagumye kuba Janti kuva akivuka. Hano mu Rwanda abantu biganye nawe n'abantu bakoranye nawe, arabiganye nawe muri primaire cyangwa secondaire no muri université, nta muntu n'umwe utari inshuti ya Janti. Janti yavaga muri Canada ageze hano mu Rwanda, ni ukuri yabaga afite gahunda kuva ku munota wa mbere w'umunsi kugeza ku munota wa nyuma w'umunsi, afite gahunda y'abantu bagomba kubonana. Akabubwo narirwa akavuga ati noneho muzaze musange mu rugo tuziranwe mu rugo wacu, ahubwo abareho dutaramira. Igihe cyo ugasanga iwanjye habaye ibitaramo, ugasanga turi kumwe abantu nabonzi nabo ntazi naba, usanga abana barasabana, ugasanga abana baraganira ibintu byiza, nuko nanjye bikanshimisha. Ibyo by'umwihariko mufiteho urwibutso rukomeye, hari ibihe twanyuranyemo. Hari igihe Janti yabaye, sinzi uko nabivuga, yakoze ibyo abantu benshi batinyaga gukora, avuga ibyo abantu benshi batinyaga kuvuga, kugira gusa ngo atange ibyishimo ku bari babibuze. Janti akemera agashyira ubuzima bwe mu kaga, nta n'ikibazo afite, ariko kugira ngo atange ibyishimo kundi muntu udafite ibyishimo. Icyo kintu umutima wanjye urakizirikana cyane, umutima wanjye uzirikana urwo rukundo, umutima wanjye uzirikana
ko Jeanne ashaka kuhara nabibwiriweho nabi n'abantu bamwe na bamwe ariko nge ndamushimira agakunda inka cyane akaziha ubwatsi akajya kuzuhira akazigaburira akiga gukama ugahona ari kurwanira gufata icyansi agakama yarangiza ukabona afashe icyansi akanywa amata ukabona ni ibintu byiza cyane bishimishije agatembera kwivuka ababyeyi bacu bavukiye akajya mu mirima agafata isuka ukabona ari kwiga guhinga ukabona arajya mu rutoki ukabona afite amatsiko yo kumenya ibintu byose mbese Jeanne yari umuntu ukunda kumenya amateka y'umuryango amateka y'aho twavukiye amateka nyine y'imibereho uko ababyeyi bacu bakuze ukabona umuco arawukurikirana cyane kandi murabibona nubwo yagiye mu mahanga ntabwo yigeze atakaza umuco nyarwanda yarawugumanye ikindi navuga kuri Jeanne mu bwana bwe ni uko yari umwana ushaka kumenya utuntu twinshi njyewe nka murumuna w'umutoya hari deni nari mufitiye so amaze imyaka ngera ngo nka 17 yubatse ariko ntabwo nigeze ngera mu rugo rwe kuko urugo rwe rwabaye muri Canada mu Rwanda ni nkaho rwabaye igihe gito cyane so muri uyu mwaka mu kwa karindwi uyu mwaka wa 2024 naje muri North America duhurira muri Texas noneho nari mfite ukwezi ngomba kumara muri Canada no muri Amerika muri Amerika naho amaze icyumweru noneho turi kumwe arambwira ati ngiye muri Canada tuzabonana subira muri Canada njya muri gusura ba Yves sura Tonto Jeff dusura Parfait n'abandi bavandimwe so icyumweru cya nyuma cyari dedicated kuri Jeanne hanyuma mbona izindi mpamvu z'akazi zabaye emergence biba ngombwa kungaruka i Kigali tutabonanye ku buryo twari twaragiranye ikibazo gikomeye mbere yuko mvuye muri Canada twamaze nk'ukwezi tutavugana yararakaye cyane ati ni gute uza muri Canada ugasubira mu Rwanda tutabonanye ngerageza kwiyesikiza ndambwira ati nagize urgence zikomeye nsubira i Kigali bitunguranye gutyo arabyumva turongera turiyunga noneho twumvikana ko umwaka utaha wa 2025 nzagaruka muri Canada nkaza nje kuri gahunda ariko ntabwo nari nzi ko ari uko gahunda zizagenda Nuhe murage Jeanne asize yewe nka papa we ntabwo Jeanne apfuye ku Jeanne asize abana Jeanne asize Gary Jeanne asize Terry Jeanne asize Zach abo bose Jeanne yari umwe ariko nsigiye batatu ni ibintu bikomeye cyane ariko tugomba no gukuramo isomo natwe tukamenya kubana n'abandi kandi ndizera nashidikanye ko tuzongera tukabonana mu gitondo cy'umuzuko ntitwashobora gukora nk'ibyo Jeanne yakoraga ariko tuzagerageza cyo saba abavandimwe bo mu muryango nuko twagerageza gutera ikirenge mu cya Jeanne tugakundana tugashyira hamwe tukagira ubumwe kugira ngo tubashe gukomeza urwo rukundo umuryango we abana asize turabizi neza kuko bazakura kuko se w'imfubyi arahari azazitaho kandi natwe nk'umuryango tuzakomeza gukora inshingano Jeanne yari afite ku bana be
ibyo tuzashobozwa byose tuzabikora. Umuryango mugari nawo icyo mbasaba twese dushyize hamwe ni ukurangwa n'urukundo tukamwigiraho. Abuzukuru, abana bacu tubyara, abuzukuru ba muzehe bose bakaba nka janti, bakamwigiraho gukundana, bakamwigiraho kugira urukundo, bakamwigiraho kugira ishyaka, bakamwigiraho kuba abakozi nk'uko iteka ryose Tate yahoraga bivuga. Nagize umugisha, nagize igihe kinini cyo kukubwira ko ngukunda ukiriho, utashyuzi ko ngukunda, ndagukunda kandi nzakomeza kugukunda, nzagukundira abana, nzagukundira umuryango. Janti yadusigiye umukoro ukomeye wo kugira urukundo nk'urwo yagiraga, kubana neza na bose nk'uko yabikoraga. Yakundaga kubyina, ikintu twari duhuriyeho. Ibyo Janti yakoze akiri hano, ibyo yakundaga turabizi, imirimo yakoze muri kominote ya hano muri Canada, kominote yo mu Rwanda, byakoze muri famiye, ukuntu yabaga hari byitabira ibintu byose. Promesse nakora comme la prochaine génération ou comme si Dieu attendit de savoir que je pourrais pas être au Rwanda avec tout le monde en ce moment et accompagner Janti. Mais je sais que à Bali, mu Rwanda, bintu byose mwabikoze neza turabibona. Et merci beaucoup. Il le mérite. Il mérite tout ce qui est bien dans la vie. Candy, maman gentille, la papa gentil. Nessie, tout là-bas, Kunda, Candy, on est de tout cœur avec vous. Dogo, ni wowe, wowe na nyoni, ni mwebwe, tout à bashije kubona, en tout cas, give hugs. Et être avec vous, mais on est ensemble. Tous à vous, Naniti, Nidi, Ariko, on vous aime beaucoup. Tous les Kungenam. Et encore une fois, toutes mes condoléances. Kuko Imana, Aru Kuri, Uga Imana, Uga no Kuri, Kaninya Kuri. Ichat kwa Isaba. Nuko. Ukuri kukugenda kwa Janti kuzagaragara. Icyo tusaba Imana kugira ngo hatazagira undi muntu ugenda wongera kugenda muri buriya buryo. Imana ibidufashemo. Ibishoboka byose kizakora iki? Imana ibijemo. Kuko ntiyandiri kwaba kumugarura ariko hari cyo byabikirije. Imana rero ikomeze iduhumurize twese. Imana yamuduhaye yamwisubije, izina ryayo rishimwe. Umunyarwanda aravuga ngo nyir'umurindi aje tega akaboko. Icyabaje ni uko ataje ngo tugatege tubireba. Rero ikindi ndangiza ndagira ngo shimire abantu bose bamaze kumvura urupfu, mwahagurutse mukarwana ishyaka, mugakora ibishoboka byose. Nubwo yari yapfuye ariko nk'abana baba nk'abantu babanye nawe, nk'inshuti ze, nk'abantu bamumenye, mwakoze ibyari bikwiye byose gukoreka, kandi nk'umuryango turabashimiye. Turabashimiye ni ukuri, kandi tubasaba nanone kuko ikivi mara gitangiye gikomereza aho turi kumwe kizuzwe. Murakoze, ndabashimiye. Umwana wacu aruhukire mu mahoro. Imana imwereke iteka.